kubwanyu kongera guhura no kubonana. God bless you for getting together. Turabishimira Uwiteka uduhaye uyu mwanya. We thank God who has given us this opportunity. Duhaye kaza abadukurikiranaho muri. I will welcome all of you following us online wherever you are. Muri kure yacu ariko muri hafi y'umwami. You may be far from us physically, but you are near Mu to mwuka the Lord. turicaranye turi kumwe rwose. In the spirit we are together. Reka rero dusangire ibyo uyu munsi. Let's share what God has for us today. Rwose tunabasaba mwese abadukurikira tumira bene so kugira ngo tubane isaha imwe ku gicaniro. Tumira bene data. We request all of you following us, please always remember to invite your friends. Turifuza ko abera bose bahurira ku gicaniro cy'ububyutse. It's our desire that all the saints converge on this altar. Turashaka kwinjira mu kirere cy'ububyutse. Want to just penetrate into the sky, the atmosphere of revival. Birasaba ko habaho gukangura bene data kugira ngo tujyane turi benshi. It is important that you awaken our brethren, the saints, so that may fly together. Iki ni mpuzamatorero. This altar, it is an altar for interchurch altar. Iki ni mpuzamahanga. It is an international altar. Ubwo rero buri muntu wese nice aratumiwe ngo tuhabane. So every person, you are part of this, so you can invite wewe wahageze ushaka gufata iyo link ukayohereza abandi bene data baba bavuga ngo ntibayibonye. You can share that link with those who have not received it yet. Tugiye kuja mu ijambo ry'Imana. We are going to go to the word of God. Yesaya 60 niho ndi busome. Isaiah chapter 60. Ndasomaho honyine gusa. Isaiah chapter 60. That's what we're going to read. Tumaze igihe tubyigaho tusoma cyane iki gice n'Abaefeso 5:14 aha hombi habiri. We have taken time reading these two texts, Isaiah 60 and Ephesians chapter 5 verse 14. Ndagiye muri Yesaya 60. Isaiah chapter 60. Haravuga ngo byukura bagirane kuko umuco wawe uje. Arise, shine, for your light has come. Kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. And the glory of God has risen upon you. Dore umwijima uzatwikira isi. For behold, the darkness will cover the earth. Umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga. And deep darkness will cover the nations. Ariko Uwiteka azakurasira. But the Lord will shine over you. Kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. And his glory shall be seen upon you. Amahanga azagana umuco wawe. Gentile will come to your light. N'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. And the king to the brightness of your rising. Tuvuge ngo hallelujah. Let's say amen. Ubu ni ubuhanuzi bukomeye. This is a great prophecy. Bwahanuwe n'abakozi b'Imana. It was prophesied by the prophet of God. Bari babonye ko ububyutse bugiye kuza. So they were seeing the coming glory of God. Kandi gitangaje nuko ibyo babonye by'ukuri byarabaye. And what they prophesied, they predicted, ubwiza bw'Imana bwaragaragaye. The glory of God manifested. Imbaraga z'umwuka wera zarahishuwe. The power of the Holy Spirit was manifested. Nkunze kubivuga ngo normally I usually say ntabwo turi urubyaro rutegereza amasezerano. We are not a generation waiting for the fulfillment of promises. Turi urubyaro rwakira amasezerano gusa. We are a generation to receive the promises. Kubera ko ibyahanuwe byinshi byarasohoye. Because what was prophesied was fulfilled. Ubuhanuzi bukomeye ni ubuhe? What is the greatest promise? Nubwavugaga ko umwari azasama inda akabyara umukiza uzacungura amahanga yose. The greatest prophecy of Old Testament was that a virgin shall give birth ubwo bugahera mu itangiriro shall bring salvation to the nations. Bukageza no mu byahishuriwe Yohana. That revelation, that prophecy come right from Genesis up to Revelation. Ubu rero ubu bwarasohoye bwarabaye. So this prophecy was fulfilled. Ubuhanuzi bwa kabiri bwavugwaga bukomeye. Ndavuga ubuture bw'Isirayeli naburetse. I'm talking about the prophecies that regards the church, not Israel. Ubwa kabiri kwari uko umwuka wera azaza agatangwa ku bafite umubiri bose. The second greatest prophecy in the Old Covenant
was the outpouring of the Holy Spirit ubu upon the buhanuzi people. bwombi nibwo buhambaye muri Bibiliya mu bwavuzwe bwose. These are the greatest prophecies in the Bibles. Nuko umucunguzi yagombaga kuboneka agakora ibyananiye abandi bose babayeho. That the Redeemer Savior was supposed to come and bring salvation to mankind. Urutabatambyi akanaruta ibitambo yagombaga kuboneka. The one who is greater than the priests and greater than the greatest sacrifice was supposed to come. Uwo yari Kristo yarabonetse. This was Christ and he came. Uwo yari Yesu umwana w'Imana yaraje. This was Jesus the Son of God, he came. Aha, ubwa kabiri bwabukurikiraga. The second prophecy, nukuza k'Umwuka Wera noneho hagatangwa ku bafite umubiri bose. it was the coming of the Holy Spirit was going to be poured upon all flesh. Abambaye umubiri bose bagahabwa Umwuka Wera. So that all the flesh will receive the Holy Spirit. Akava mu nzu ya Lewi, from the house of Levi, akava muri Aroni gusa, from the house of Aaron alone, akajya mu bafite umubiri bose. and who goes to all humanity. Iri sezerano naryo ryarasohoye ntaryo dutegereje. This promise was fulfilled. We are not waiting for it. Umwuka wavuzwe uzahabwa abafite umubiri bose waratanzwe. The Holy Spirit promised to be given to all humanity was already given. Kugeza ubwo bisobanura ngo abahungu bazamwakira berekwe, abakobwa bazamwakira bahanure. He promised that your sons and daughters shall prophesy, and your young men shall see visions by the Holy Spirit. Kubera iki bavuze ngo abafite umubiri bose? Why did the Bible say that the Holy Spirit be given to all flesh? Nuko kiriya gihe yajyaga ku muntu umwe cyangwa akajya ku nzu imwe. It's because in the old dispensation the Holy Spirit came on one person or one Ariko Imana house. iravuze ngo azajya ku bafite umubiri bose. But in this dispensation, God promised the Holy Spirit will come upon all flesh. Aravuga ngo n'abahungu bato n'abakobwa bato bazakira uyu mwuka. And the Bible says even our sons and daughters shall receive the Holy Spirit. Kuko benshi mu bamuhabwaga icyo gihe babaga bakuze. Because in those days, whoever received the Holy Spirit, they were had to be Kandi ari mature people. bake. And there were few. Ariko uyu munsi wa none, But today, iri ni isezerano ryasohoye. this is the promise that was Umwuka fulfilled. yaratanzwe, nta Imana ivuga ngo gihere. God, the Holy Spirit was given, and whatever God promised Ikivuze came to pass. cyose kirasohora. Whatever God promises come to pass. Yarabivuze irongera avuga ngo umwete w'Uwiteka n'ukuboko kwe niko kuzasohoza ibyo. God promised it and said that the passion of the Lord will fulfill this. Ibi Imana yarabikoze, byaratanzwe. All these God has done them, and the Holy Spirit has been given. Ibi byarahanuwe ababayeho icyo gihe bamara imyaka babitegereje bararuha bapfa batabibonye ko bibayeho. These were prophesied, and those generations waited until they died without receiving the promise. Bageze aho bapfa batabibonye ko bibaye. They lived until they died without receiving the promise. Baramuhanuye bapfa batamubonye ko yaje, uwo ni Yesu. They promised Christ is coming, and they died without seeing the coming of the Bahanuye Messiah. Umwuka Wera barapfa batamubonye. They prophesied the coming of the Holy Spirit, and they died without seeing the Holy Spirit. Twebwe rero turi urubyaro rwavutse mu gihe cy'amasezerano. For us, we are born in the dispensation of the fulfillment of the Twendi promises. twabaye mu itsinda ry'abayategereje, ahubwo twavutse mu itsinda ry'abayakira We are gusa. not part of the dispensation that we are waiting for the promises. We are in the generation of those receiving the Twebwe promises. turi ababyumva tugahita twakira. For us, we hear and we receive. Nta mpamvu yo kuvuga ngo turategereza cyangwa ngo urategereza iki. Byaratanzwe, Bibiliya iravuga ngo ubu ni ibyanyu n'abana banyu. And this dispensation, we don't wait for the promises. They are ours. We hear, believe, and receive. Ni ukubyuka gusa ukarabagirana nta bindi. It's just waking up and shine. Ni ugukanguka ukamurikirwa nta bindi. It is awake and arise and be enlightened. Ndabaza ngo habuze iki, utegereje iki? I ask a question, what is lacking? What are you waiting for? Habuze iki ngo umurike, habuze iki ngo urabagirane, kibituma biba byatanzwe.
What are you waiting for to arise and shine and be awakened and enlightened? ni Because kimwe they ni already given. ukubyuka ugahita urabagirana. It is just to wake up and begin to shine. Umwuka ndari mu ijuru yoherejwe ku isi, The ari Holy mu Spirit isi. is not seated in heaven. He's already been given. Aratembera karitiye zose z'u Rwanda. He is moving all over all the areas, the quarters of Rwanda. Aragendagenda Afurika yose ari He is kuyitambagiramo. moving all over Africa. Ibihugu byose Europe umwuka aragenda ashakisha He is ababyutse kugira ngo akorane He nabo. is moving all over Europe looking for those who awake and work with them. Aha, ntuvuge ngo aho uri ni kure y'aho umwuka ari. You cannot say you are far from where the Holy Spirit is. Hejuru yawe arahari ategereje kubyuka ugahita utangira kurabagirana. He's just above you waiting for you to awake and you begin to Nta shine. muntu uriho umwuka w'Imana There is no person with the Holy Spirit upon him, atigera agaragaraho impinduka ku buzima bwe. and there is no transformation and revolution in Imikorere their life. irahinduka, His way of working change. imivugire His irahinduka, way of speaking change. ingendo ze His zirahinduka, lifestyle change. imyitwarire ye His irahinduka. conduct change. Abari bamuzi bamwibazaho Those who knew him before, they wondered kugeza ubwo about him. abantu batangira kuguhamya utarinze kwihamya, Until people begin to testify of you before you kuko testify umwuka yourself. w'iImana n'imbaraga zayo Because the Holy Spirit, the power of zijya God, zihindura ikiremwa zikakigira uko Imana ishaka, the power of the Holy Spirit change the creation into the way God ukajya ku wants. rwego unezeza Imana, And you come to the level where you please God. hanyuma noneho n'abantu bigatangira kubatangaza uko wabaye. And people begin to be amazed by what has happened Ndavuze in ngo your life. nimubyuke murabagirane, I say, arise umucyo wanyu and waraje, shine, because your light has come. igihe ni iki. The time is now. Aha twe duhagaze mu buhanuzi, We are standing in prophecy. duhagaze ku gatuti k'ibyahanuwe. We are standing on the prophetic Ibi word. bimaze imyaka myinshi byaravuzwe, These were spoken many years ago. tumaze igihe tubitegereje. We have been waiting for them for long. Imana yaravuze ngo ibicaniro bizubakwa, God said, altars shall be built ahabera bazahurira, where saints will gather, bagahimbaza Imana bavuga ubwiza bwayo, and they worship God, declaring His hanyuma majesty. umucyo w'Imana ugatangira kumurikira amahanga. And then the light of God will shine to the nations. Kandi yavuze ikintu gikomeye And said a ngo powerful thing. umwijima uzatwikira amahanga, He said darkness will cover over the people. umwijima w'ubupagani, Or the darkness of unbelief. umwijima w'ingeso, The darkness of umwijima sin. w'ubuyobe, The darkness of apostasy. umwijima wo kuvangirwa, A darkness of confusion. umwijima wo kuyoba, A darkness of apostasy. umwijima w'ubugome. Darkness of murder. Amagomerana azagwira abe menshi, Murders and haters and killers will urwango continue. rusazamuka. Hatred will increase. Nicyo gituma yavuze ngo That's why he said, ngo ariko abo bari mu mwijima n'amahanga bazagana umucyo wawe, but those who are in darkness, they shall come to your bazawugana light. kugira ngo babone, They will come to your light that they may see. bazawugana kugira ngo bumve, They will come to the light so that they may hear. bazakugana They will come to you kuko ari wowe uzaba usigaranye ubuzima gusa, because only you shall have ni wowe light. uzaba ufite ihumure wenyine, Only you have the word of ni wowe God. uzaba ufite inkuru yururutse imitima. You'll have the message that will comfort hearts Imiruho of men. n'umwijima uzaba utwikiriye amahanga. Darkness will cover the world. Nta kintu nakunze There is nothing I loved. nk'uburyo iyo umwijima iyo ari mwinshi, When darkness is so intense, imwijima iyo wabaye mwinshi, when darkness is so intense, nicyo gihe urumuri rugira agaciro kadasanzwe. that is when light becomes so significant. Mu mwijima mwinshi, In the midst of darkness, nicyo gihe urumuri rugaragaza agaciro n'ubwiza bwarwo. that's when light manifests its power and significance. Tugiye kwinjira muri faze We are entering into a new phase. yuko urumuri rw'abana b'Imana What God made us is yadushize hagati y'isukari n'ipiripiri n'urusenda, God has put us in between sugar and pepper. tuba igikoresho kizima gitanga uburyohe kikazana ubuzima bwiza. So that will be a people and a commodity that give life.
ngaruke kuri iki ububyutse buri kuririmbwa muri iki gihe ubwo bubyutse ni igiki? Revival being talked about in our time. What is that kind of aha revival? duhagaze ntabwo ari mu rusengero na rumwe, ni mu gicaniro cy'ububyutse gihuza amasengero yose. Where we are standing here, it is not a platform of a certain church or a denomination. aha nicyo cyanditse ahangaha ku gicaniro cy'ububyutse. That's what's written right here behind us. ahabera baza guhurira baza gushaka mu maso h'Imana. Where all kinds of saints and servants of God meet to seek the aha face of aha God. nageze igihe cyasohoye ko aha havugirwa ububyutse kurenza izindi nyigisho zose. On this altar, what we proclaim is revival more than any other teaching. impamvu tubikora ni uguteguza itorero rya Kristo. The reason we do it so that we may prepare the church of Christ. abantu babanze bumve kugeza ubwo bemera, nibamara kwemera bakanguke, So that people may hear and hear and hear and then become bitume aware. tujya mu bubyutse twese kubushaka. So that we may go deeper in revival. ububyutse se iyo abantu bibaza, hari n'abanyandikiye rwose, ububyutse se ni iki? So many people ask questions, what is revival? nasanze ari ikintu cya mbere kimwe. ububyutse ni ubumana buba bwazutse mu bantu. Revival is a godliness that is awakened in people's lives. ububyutse ni ukugarura ubumana mu muntu bagapfusha ubumuntu muri bo. Revival is the awakening of godliness in man and the death of the flesh in man. ubumana bukayobora ubumuntu bukavaho. So that the godliness may reign in man and the flesh may die. mu muntu hakazuka ya shusho yatakaye yari yararemanywe imusanisha n'Imana yamuremye. So that in a man that the image that was lost become resurrected again. ububyutse ni ukugarura nge waremwe hagapfa nge wavutse. Revival is the resurrection of the I who was created in the image of God, and the flesh and I die away. iyo tutari mu bubyutse uwavutse amira uwaremwe, iyo hari ububyutse uwaremwe amira uwavutse. Where there is revival, the one God created in Christ swallow up the one who was born. But where there is no revival, the human nature who was born swallow up the one who was created in the image of God. ndasenga Imana ngo tuzuke muri iyi Imana yari yararemye afite ishusho yayo. I pray that in us there shall be a resurrection of the new man who was created by God. uriya yari uw'Imana ntiyari uwa ba data. The one who was created by God was not for our fathers, it was of God. iyo wataye ububyutse, When you have lost revival in you, uhita uba uwa so ugatakaza kuba uw'Imana. you lose the identity of your heavenly Father and you carry the identity of your natural iyo father. ububyutse bwagarutse, When revival comes, dupfusha kuba ba data tukaba b'Imana. we lose this identity of our physical fathers. And we karagita gain z'abanyamubiri the nature of zirapfa, God. hakagaruka karagita y'ubumana muri twe. The carnal character dies and the resurrection of the identity of God ububyutse resurrects. ni ugupfusha nje umubiri hakabaho nje umwuka gusa. Revival is the death of self and the rising of my spiritual nature. umugabo umwe w'umuzungu ngo yari afite imbwa zibiri yari atunze. One white man, he had 2 dogs. hanyuma akagira igihe akazirekura zikuye aho zifungiye iminyururu, akajya kuziteranya hanze ngo zirwane, agahamagara abaturage kureba. Now, usually he used to release them from the posts where he used to put them, take them, and the people come around to see them fighting. bahagera akababwira ngo ngaya amadolari nyashize aha. So when people come around, he say, I put my dollars here. uri bumenye imbwa iri butsindi yindi, aya madolari arayatwara. The one who tell me which dog will conquer another, you take my dollars. imwe yari urukara, indi yari urweru. One was white, another one was black. akabwira toke ninde iki gice murabona hatsinda iyihe? And he asked other people, you on this side, bagahita which bavuga dog ati will win? rukara iratsinda. And they say, oh, the black one, the black dog will win. abandi ati rweru iraza gutsinda. Others, no, the white dog will win. noneho zarwana, When they began to fight, bakabona rukara yikubise hasi.
Now they could see the rukara coming down. yayikubita hasi bagahita bavuza ati turahinduye rukara irayitsinda. Now when rukara went down, then they say, oh, the white one is going to mukanya conquer. iryo rukara zayikubita hasi ati rwera iratsinda. Now when rail came on top, they say, now the white one is going to conquer. bikabagora guhama hamwe ngo bamenye ngo haratsinda iyihe. So it was difficult for them to settle on ariko we one side to akaba know which afite one. agapapuro yanditseho akakarambika ku ruhande akavuga ngo rweru iraza gutsinda akagashyira hariya zitararwana. And for him, he had already written on a paper, put it aside and say, the white dog shall win. Okay, intambara yaso yarangira. When the battle was over, abaturage bagasanga batsinzwe ntibamenye itsinda. so all the citizens discovered yarangiza akabagenda musome kuri kariya gapapuro ngewe iyo nari nanditse. and he told them, go and read on the other paper and see what. bagasanga yanditse ko rweru ari yiri butsinde. And discover he had written that the white dog shall win the other. Noneho baramubaza ati undi munsi yazigarura akaba yanditse ko rukara ari itsinda. Another time he bring them back, he had written on a paper that kandi the zajya kurangiza rukara akaba ari itsinda. and by the end of their battle, the black dog had kugeza won. ubwo bamubwira ati tubwire niki kiza kikumenyesha iri butsinde iyindi ubimenye ute wowe. And they asked him a question, tell us, what makes you know which dog shall win the battle? arabasubiza ngo He told them, impamvu umenya iri butsinde the reason I know the dog that shall win, nuko njye mba nzi iyo nagaburiye nkaba nzi n'iyo naretse nishije inzara. because for me, I know the dog I have fed and the one I have starved. mba nzi ko iyo agaburiwe itegerezwa gutsinda. For me, I know the one I fed is supposed to win. birabatangaza bose. They were surprised. mana yanjye muri twe mu muntu habamo rukara na rweru zirwaniramo. In your life, there is a white dog and a black dog. iyo wagaburiye niyo igomba gutsinda. The one you feed is the one that shall take harimo control. intambara y'umwuka na kamere. And you, there is the war of the flesh and the spirit. iyo wagaburiye umwuka niwe utsinda intambara zose. When you feed your spirit, it shall conquer. iyo all your battles. wagaburiye kamere niyo itsinda niyo ifata vora. When you feed your flesh, that's the one that shall rule over you. harageze ko dupfusha abatwebwe ba kamere hagasigara b'umwuka. Time has come that we starve our carnal nature to death and feed our spiritual man. ibi kubihabwa bisaba iki? Now, to receive this thing, what ni are the ikintu requirements? kimwe gusa. One thing. ni amahitamo. ububyutse ni amahitamo y'umuntu. Revival, it is your personal choice. ni ibintu uhitamo bigahita bikaba Imana igahita ibikora. There are things at your disposal and the choice is yours. mubyibuke ko amahitamo y'umuntu ari ntavogerwa. And you just remember this, the will of a man, it cannot be n'Imana overridden. ntiyavogera rwose. iyo uhisemo umuhanda mubi irakureka. wahitamo niko Yeremiya yabivuze 21:8 imbere yanyu nashizeho inzira ebyiri. umuntu wese azahitamo iyo ashaka. amahitamo ni ntavogerwa. You know, the will of a man it cannot be overridden. Even God himself, he cannot override our will and our choices. uyu munsi mbivugira aha. I speak today. uri kunyumva ubishatse ukabangewe mpisemo kujya mu itsinda ry'abanyabubyutse. I speak to you today. You can make choice and say, today I join nguhaye umwaka umwe. the people who seek revival. I give you 1 year. ndaguhaye umwaka umwe. I give you 1 year. nawe uzitangarira uburyo uzaba warahindutse birenze uko wari usanzwe umeze. Even yourself, you wonder the way how you love. ni amahitamo ugira gusa ukavuga ati guhera none fasha umuhanda w'ububyutse. It says you make a choice and say, from today I choose revival. ababihisemo bose babyisanzemo. Those who make such choices, they found themselves in haba revival. muri Bibiliya haba muri iki gihe cyacu. Whether in the Bible times or in our dispensation. ndabivuga ngo wabisomye nkanabivuga njye ko wabibayemo. I speak this because I read it and because I've lived in it. umunsi turahira muri 94 turahirira dufashe za Bibiliya nka kuriya ko abakuru b'ibihugu dufata Bibiliya turarahira mu ijoro. In 1994, we made a declaration in the night. turavuga ngo duhisemo kuba abanyabubyutse
bagiye kuzura imbaraga mu karere kose bakagaragaza umuriro w'Imana mu isi. Twararahiye dufashe Bibiliya. We stood and make vows, covenant and declaration and say in 1994 we are going to be a revival people in the whole of this region. Ngo turangire tunarahire. Byari ibintu bibiri twarahiriraga. N'uwari wigishije ngo arangize ati ni bande biyahura mu bubyutse, ni bande barahira ko batazagwa ngo bave mu gakiza. Twari tugishushe cyane. Hanyuma dufata Bibiliya turarahira. Ndi mu barahiye. Ndahiriye kuba mu bubyutse guhera uyu munsi. Ndahiriye kutazagwa ngo mve mu byizerwa kugeza mpfuye. Ngewe narabirahiriye kuri Bibiliya. That day there was a preacher who had preached and was asking people that who are those people who want to walk in the journey of revival. We took our upper Bibles that night and he made a vow and he made declarations, and I was among those people and say, I declare that from today I'm going to walk in revival and I will never fall until Jesus will come back. Aha, twahise tubatoke uwo muhanda tuwinjiyemo guhera uyu munsi. So from that day we had started walking icyo bisaba cyose turagikora. Whatever it requires, we shall do it. Nigitangaza ntiwakwinjira mu bubyutse udatanze ikiguzi. You cannot walk in revival without understanding the price. Hari ibintu wiyambura, hari ibintu wiyima kugira gusa ngo usingire icyo ushaka kugeraho. There are things you strip of yourself. There are things you deny yourself so that you may achieve and come to the place of revival. Paulo yarabivuze ngo ndibagize ibiri inyuma ngo mbone uko mfata ibiri imbere. Apostle Paul said, forgetting those things that are behind and reaching for those things that kujya are mu bubyutse hari ibyo wemera gusiga inyuma, hari n'ibyo uharanira gufata imbere. Walking in revival, there are things you choose to leave behind and there are things you reach towards for. Mu gihe utarasiga ntibikunda ko hari icyo ufata. Until there are things you leave behind, you cannot hold anything in the future. Mu isi y'umwuka hari ibyo utakaza hakagira ibindi uhita ufata. In the spiritual life, there are things we lose and there are things we gain. Nta muntu utakaza ingeso kubw'Imana ngareke guhabwa impano kubw'Imana. No person leave away the old habits for God and fail to receive the gains of God. Ibyo utaye bihita bikurura ibindi ugiye gufata bisubirira bya bindi. Whatever we lose cause many things to come our way. Icya kabiri gisobanura ububyutse ni iki? Number 2, definition of revival. N'imbaraga zikirenga z'Imana ishobora byose zitangira gukorera mu banyantege nke. That's the amazing and surmountable power of God that begin to work in those who are weak. Zigatera abanyantege nke guhinduka abanyembaraga kandi mu mateka nta mbaraga bagiraga. And it causes those who are weak to begin operating in supernatural power, and yet naturally they were weak. Imbaraga z'Imana ishobora byose zigatangira kugaragarira mu banyamubiri. The power of God begin to manifest through physical men. Kubera iki? Umuntu w'umwuka yamaze kumira uw'umubiri. Ubu ko arakora imbaraga z'umwuka Imana ititaye ku ntege nke z'umubiri w'umuntu. It is because now the spirit man has overtaken over the natural man, and the power of God can work through him. Nico gituma umuhanuzi yavuze ngo si kubw'imbaraga si kubw'amaboko. That's why ahubwo ni the prophet kubw'umwuka said w'Uwiteka it's Imana. not by power, it's not by mighty, but by my spirit, says the Lord. Iyo ureba muri Bibiliya bake batonyangiweho n'ububyutse. Muri Bibiliya bake babashije kwakira imbaraga z'ububyutse. When you look in the Bible, the few people who receive revival, babashe gukora ibintu nabo ubwabo biyandikiye mu bitabo ko batabyumva batanemera ko byababaho. they did amazing wonders which they never even believed that they had happened. Murabyibuka Mose abihakana ati no kuvuga ntabyo nzi nahera he ngo nkoreshe ibi bihambaye gutyo ntazi no kuvuga. You remember what Moses said, that I'm not even capable of speaking. How can I do such things? Umunyantege nke wahunze Farao urambwira ngo nasubira kwa Farao mbihereye. The weak man who ran away from Pharaoh, how can you tell me I'm going to go back and confront Ariko Imana Pharaoh? yaramubwiye ngo kubw'imbaraga zikuriho.
God told him, because of the power upon you, Egiputa urasubirayo kwa Farawo mu maso ye. you are going back to Egypt before Pharaoh. Ariko But uzaba uri nk'Imana imbere ya Farawo, nkugize Imana kuri Farawo. I have made you like God before Pharaoh. Imana ndivuze toya nzigaragaza nk'Imana kwa Farawo. No, wewe uzaba nk'Imana kuri Farawo. God did not say, I'm going to show myself as God before Pharaoh. He said, I will make you as God. Sinkeneye ko Farawo ambona nge. Pharaoh doesn't need to see me. Ndashaka ko Farawo abona wowe. I want Pharaoh to see you. Amenye kuri Moise w'umunyembaraga atandukanye na Moise yari yarishe nabi we. So that he may know that the Moses you see today is different from the one who ran away from him. Narabivuze ubushize. I spoke it last time. Isi dutunzi itatuzi. The world we are walking in, it doesn't know who we are. Idukandagiye igihe kinini. This world has trampled us so long. Ariko narabivuze ngo ni nk'intare isinzirijwe iri muri koma ntikiyikuraho ko ari intare. But it's like a lion in coma. Whether it is in coma, it is still a lion. Ahibyukiye hose bamenya ko ari intare. Whoever passes there know that is a lion. Mana yanjye mwantare mwiyo mukangutse. I pray that you lions, you wake up. Kanguka wantare we wambara imbaraga za. You mighty lion, rise up and amahanga abona umucyo wawe. So that the nations see your Isi light. menye ko muri abanyembaraga. So that the world will know that you carry benshi the power urireba of ngo God. nabihera he ko niwacu ndi umuntu udasa woroheje uhasi. Say, how can I do this? I'm coming from a little family. Nibyo Gideyoni yavuze. That's what Gideon said. Ngo nduwo mu muryango w'inyuma ntaho nabihera. He said, I come from a least family. I can't do anything. Imana ati ntumbwira ayo mateka yo muri kahise. And God said, Gideon, don't tell me your background. Mu byose n'imbaraga zirema amateka masha adahuye n'amateka yabayeho. Revival is the power that creates a new story, not different from your background. Abanyabubyutse ni abagabo n'abagore. Revival men are women are men and women. Imana iziremesha amateka masha atirigeze abaho. God uses to create a new story that have never been there. Itanabarebeye mu mateka yo muri kahise ikabaremesha yandi gusa. When God call you, does not look in your background, He creates a new thing. Nimba Mose yarabishoboye, if Moses could do it, akuzura imbaraga akemera gusubira muri Egiputa, and God filled with the power of God, akaja kubwira Farawo ngo ndahari, ugira ngo naroye he? he went before Pharaoh and said, I'm still alive, I'm not dead yet. Nari maze imyaka 40 muri training y'ubumana, ubu nagarutse ndi Moise. I've been in the 40 years training before God, but I'm back ubu now. ndabona abagabo n'abagore bagiye kubwira isi ngo turahari, wari waradutwikiriye ariko turiho. I'm seeing men and women rising up and say, Satan, you have trampled us, but we are still alive. Ibyo wari waraduhishe, whatever he has hid from us, ibyo wari waradukandamije, whatever he used to oppress us, turaje natwe tugaragaza imbaraga z'Imana zigukandagira. we are coming with the power of God to trample you. Farawo yavuze azi ngo Mose ni Mose wa wundi. Pharaoh spoke to Moses thinking this is the other yagiye old Moses. gutungurwa no kubona Mose ari mu imbaraga zigeze kuri level yo kumira imbaraga z'ubupfumu bwose bwa Egiputa. He got surprised when Moses had the power that was able to swallow up all his witch doctors. Mu bubyutse abapfumu barihana ntawubahamagaye barizana. During revival, witches repent without nobody preaching them. Mu bubyutse ibiheko barabita bakaza gushaka imbaraga z'Imana. In times of revival, they throw away their talisman and they come to seek the face of Ninde God. murozi uruta Simoni? Who is a witch greater than Simon of Yabonye abagabo Samaria? buzuye umwuka w'imbaraga, Simon of Samaria, he saw men full of the Holy Ghost. agafata amafaranga n'ifeza yari afite, He got money and silver, whatever he had. akagenda ati mwa bagabo mwe nimumve kuri izi mbaraga mufite, He came, man, please, can you give me that power you have? ndabaha ifeza mfite, I'll give you the silver I have. ariko nanjye nkore nk'ibyo mukora, ibyanje byapfuye, ubu ikirere cyose cyuzuye ibyanyu gusa. I want the power you have because my power has been swallowed up and is taken over by the power you have. Abatuye muri aka gace bose ntawukingana
ubu bose babayobotse kubera ko imbaraga zanyu zamizi zacu. All the people in Samaria, nobody still come to me because your powers have swallowed up my powers. ubu byose buraje, When the revivals come, ikirere gifatwe n'imbaraga z'Imana, so that the atmosphere be taken over by ahiza the power of abapfumu God, n'abarozi zitabasha gupenetera mu where kirere, the powers of sorcerers and witches cannot bakagera penetrate, ubwo batangira gushakisha izi zirava he. until they begin to seek around and say, where are this power comes from? Ndabyibutse icyo gihe turahiriye kuri Bibiliya. I remember when we are swearing with the Bible, izo mbaraga zaramanutse zitugeraho, those power came upon us. twariyahuye mu masengesho kugeza zitumanutseho. We just threw ourselves into prayer until power fell upon us. Ndibuka twajya mu biterane abarozi bacicayemo bagahita basohoka mwanyuze mu madirisha kubera uburemere bw'imbaraga z'Imana zitwikiriye aho hantu. I remember we used to have meetings and witches come in the meetings. The power used to call them to fly through the windows. Ndibuka ko abarozi bazaga kwihana, I saw witches come to repent. akavuga ngo mwarampombeje mwabagabo. And they repented and they say, you men, you caused me to lose. Mfite imbaraga n'ibiheko naguze Tanzania. I have witches and witchcraft I got from Tanzania. Abandi ati nabitumye Afurika y'Epfo. Others that I bought them from South Africa. Atariko byose byaraye bihiye kubera igitaramo mwaraye mukoreye mu misozi y'amasengesho yo mwari muri. But all my powers last night, they were burnt when you are praying in the mountains. Nasanze nta kindi narenzaho, numva gusa ko umutima umbwira imbaraga zinkurura ngo jya kwihana usange bari ubumwe nabo. I had nothing to do. I became powerless and something forced me to come among you and repent. Ni ukubera iki ikirere cyari cyuzuye izo mbaraga z'umwuka. Why? Because the whole atmosphere and the region Kubera was full iki of the power of the inguni Holy Spirit. zose zihagazemo abanyabubyutse. Because all areas and corners are full of men of revival. Hatangiye kugaragara imbaraga z'Imana zimira izindi zose zari So mu the karere. power of God has come that swallows up all other powers. Izi ni imbaraga rero zakoranye n'abanyantege nke zirabakomeza. These are the powers that work among the weak. Ba Yosefu bari abantu bato muri bene se, Joseph was just a little man, ariko yuzuye imbaraga z'ububyutse. but full of the power of revival. Yabashije kunesha ibintu bitapfa kunesha umugabo uwo ari we wese. He conquered things no man can conquer. Abanyabubyutse cya mbere babanza gutsinda ibyaha muri bo, bakabona gutsinda ibyago bibatera n'ibindi byose. Oh, men of revival, they first conquer sin in their lives and then they conquer problems outside them. Yosefu yabanje gutsinda imbaraga z'icyaha muri we. Joseph began by conquering sin in his life Abona guhabwa imbaraga zo guhangana n'ibikomeye biriho muri icyo gihe. and received the power to confront all problems. Kubera izo mbaraga zigera ku rwego asigaye asobanura n'inzozi zaroswe n'abandi. I came to a level of interpreting dreams dreamed by other people. Ageze ku rwego abasha gukorera neza Egiputa ikamenya ko ari mu mwuka udafitwe n'abandi banyegiputa. Came to a level of serving and changing Egypt because everybody knew he had a spirit. Ageze ku rwego nobody has. abasha gushiraho ekonomi y'igihugu, igihugu kikarindwa inzara imyaka kubera umunyamwuka wahagaze. Coming to a level of raising the economic level of the nation just because you are full of the Holy Spirit. Inama y'umwami muri Egiputa The council of the king in Egypt yaravuze ngo ninde munyabwenge muri iki gihugu wabasha gukora ibyo akarinda igihugu inzara. and the council sat and said, can we find a man in our land who can do these things and save our country from the Mu banyabwenge ba Egiputa, among all the wise mu men in Egypt, bapfumu ba Egiputa, among all the witches of mu Egypt, bikomangoma bya Egiputa, among all the princes of Egypt, mu nama y'inteko ya Egiputa, and the cabinet of Egypt, babura n'umwe wabishobora. they could not find one single Kugera man ubwo bavuga ngo ukuye Yosefu until they said, nta wundi unless tubona wabishobora. except Joseph, no man can. Yosefu yahise abifata, Joseph came in, arabishobora, it began to work. nta kandi kazi yigeze akora mu buzima. There is no other work he did in life. Ariko ndebera umuntu udafite seve n'imwe y'icyo yakoze mu buzima, Now imagine this man had never done any work. He had no CV. ariko agakora imirimo yananiye abafite amaseve yose ashoboka.
And he did what all the men put together with all the CVs could not do. inteko yose y'umwami bakemeza ko uwabishobora ari Yosefu, byibura badafite reference y'ikindi yakoze. The parliament, they said the only man who can handle this is Joseph, and he had no CV. Dukurikije umwuka umurimo, Because of the spirit in him, ibi arabishoboye. he's able to handle Nubwo this. nta mudugudu yayoboye, He had never been a leader of the ariko group, arashoboye kuba minisitiri w'intebe, but he's capable of being a prime minister. ashoboye no kuba minisitiri w'imari, He is able to be the minister of ashoboye no finance. kuba minisitiri w'ibyinjira n'ibisohoka, He's able to be a minister of ashoboye no kuba minisitiri immigration. wa affaires étrangères. He's able to be the foreign affairs minister. Uzabikurikira ubisome neza, uzasanga minisiteri enye zose yari azifite wenyine. You discover that Joseph was holding almost 4 ministries. Nta wundi wigeze yobora minisiteri enye mu buzima. In life, nobody has ever Ngo uziyoborere been icyarimwe led 4 zose. ministries at a go. Umwami yaravuze ngo ukuye nge ni Yosefu uzaba ukurikiye. The king said, apart from me, Joseph will be second to me. Uwo ni minisitiri w'intebe. That is the prime minister. Nta kizinjira kitakunyuzeho. Nothing will come into the country except through you. N'uwa interiyeri. That is now minister. Internal minister. Ubukungu bwose bw'iki gihugu kugira ngo bujye ku murongo, So that the economy of this country will rise up. nta wundi atari wowe Yosefu. No other person except Joseph. Uwo ni minisitiri wa finance. That is the minister of finance. Aha, nta bijya mu mahanga, imigenderanire n'amahanga, kumenya ibyahahirwa hanze, gufasha ibindi bihugu atari wowe Yosefu. Nobody is responsible to see our products go to other nations except through you. Uwo ni wa affaires étrangères. That is foreign affairs minister. Yabikoze byose kandi abikora neza, He did all this work and he did it so well. kugeza ubwo Egiputa yose itangarira Yosefu. Until the whole of Egypt got amazed. Iwe muntu wabaye minisitiri atagira ikarangamuntu y'igihugu. That was the only person who was a minister in a country without identity Ariko card. umwuka w'Imana yarahagije kuba mwemeza bose nubwo atayifite. But the spirit in him validated him as a man who was Isi ikeneye abanyamavuta, the world is looking for men of ikeneye anointing, abanyabubyutse looking for men of revival babasha kurema impinduka aho baherereye, isi ikabona urumuri. who are about to create change. Ninde wherever they are. uzamurikira bene wanyu? Who will be the light to Ninde the people? uzamurikira agace utuyemo? Who are those who are going to Ninde enlighten the area? uzamurikira Afurika? Who is going to enlighten Ni bande Africa? bazayisengera bakayihumanura? Who are going to pray for Ni Africa? bande bazahangana n'imyuka irimo kwimasa imyaka idafite Who abayishoboye? will trample all powers of darkness in Africa? Izo ni imbaraga zihangana n'abanyabubyutse gusa. That is the only people of revival can contend with those powers. Aka gatatu nsorejeho. Number 3, where I'm ending from. Aka gatatu kajya mu bubyutse. Birasaba iki? Birasaba iki? Ububyutse n'ubwiza bw'ishusho y'Imana butangira kugaragara ku bana bayo. A revival is the glory of God that begins to appear to his people. Mose wayegereye agatindana nayo, ubwo bwiza bwamugaragayeho, Isirayeli yose imenya ko Mose atandukanye nabo. Moses spent time in the presence and the glory of God, and God's glory appeared upon him, and the whole of Israel witnessed that. Abagabo bose batindanye n'Imana bahawe ubwiza butuma batisobanura, ahubwo isi babonaho ubwiza bw'Imana. All the people who spend time with God, they carry the glory of God. They never needed to explain themselves, but the whole world witnessed that glory. Ndibuka Babiloni bavuga ngo Daniel ngo ni uriho umwuka ngababwaho n'umwuka mwiza. Now, Umwuka w'ubwiza bw'Imana umugaragaraho bakawubona. this was a testimony of Babylonian. They say that Daniel had an excellent spirit in him. Buriya bwiza Kristo yarabwambaye, yarabufite ku musozi barabubonye. This glory, Christ had it. They witnessed it on the mountain of transfiguration. Harageze ko natwe dusubirana buriya bwiza bukagaruka. The hour has come that we carry such glory upon our lives. Ububyutse n'ubwiza bw'Imana bugaruka mu bantu bayo. Revival is the glory of God that come back in the midst By'ukuri of the children. bagatangira kugira ishusho y'abaremye bagahamwa na bose. They begin to carry the image of their creator,
and all people can give evidence Bibiliya to it. ikabangwa iri ni isezerano ryanyu n'abana banyu. And God said, this is the covenant for you Nimubyuke and your children. murabagirana umucyo waraje. Arise, shine, the light has come. Mu isi hatangiye kuboneka abameze nk'inyenyeri bake batangiye kugaragaraho urumuri rwayo. There are men in the world today rising up like stars, shining like stars in the world. Nimuze twegeranire ku gicaniro duhamagara umuriro w'ubwiza bw'Imana Let's ugaruke. come together at the altar and call upon the glory of God. Iki nico gihe cyasohoye ubwo bitangiye kuvugwa n'itorero rya Kristo. The time has come because it has begun to be proclaimed by the Church of Christ. Ubu niyo nyigisho igezweho mu isi ni uguteguza itorero rya Kristo gusubira mu mbaraga n'ubwiza buruta ubundi. This is the current word and prophetic message of the hour, to bring the people of God back in the presence of God. Reka tubisengere twinginga Imana Let's pray for this, kugira ngo itugarurire ibyo bihe. Dukeneye ubwo bwiza, so that God may bring this hour, this dukeneye izi time, mbaraga, the power, the glory of God. dukeneye gusubirana ishusho yatakaye. We need to restore the lost image. Reka duhaguruke dusenge. Let's stand and pray. Data mu izina rya Yesu, Father, in the name of Jesus, Imana yacu, our God, imbaraga zacu, our power, agakiza kacu, our salvation. ibi ni wowe wabivugiye mu kanwa k'abahanuzi. You spoke this through the mouth of the Mu bihe prophets. byinshi bitandukanye warabivuze. Many times you spoke this, Kuzasuka imbaraga ku bafite umubiri that bose, you'll pour out the Holy Spirit upon all flesh. abahungu n'abakobwa bagiye guhanura, Boys and girls shall prophesy. abakuze n'abakambwe bagiye kurota, Old men, women amaso shall y'abera prophesy. agafunguka, Eyes of the saints shall open, amatwi yabo akumva, and their ears shall hear, ibirenge byabo bigatangira gutambagira isi bihindura, and their feet shall trample the world. ibiganza byacu bigatangira gukoreshwa ibitangaza nk'iby'ubumana, Our palms shall be used to do signs and indimi wonders, and zacu miracles. zigatangira kubaho umuriro, imbaraga z'umuriro, And our tongues shall begin to release fire of the Holy Spirit. ibitangaza n'utwumbiza bigatangira kugaruka mu bera. Signs and wonders shall return among us. Ni wowe The saints. dutegereje Mwuka Wera, Holy Spirit, ngwino welcome. ukora ibikomeye muri twese abakumvise, Come and do wonders to those who ngwino have ukora heard you. ibikomeye muri aba bose bagutegereje. Come and do wonders to those who are waiting upon you. Umuhanuzi arabanga bategereje Uwiteka bagiye The prophet gusubizwa mu says imbaraga that nshya. those who wait upon the Lord shall Turi renew mu their cyumba strength. cyo hejuru turategereje, We are waiting right now in the upper room. abandi bari mu misozi aho bategerereje. Others in the mountains waiting. Ngahe manura imbaraga zo guhembuka. Now pour the spirit of awakening. Uravuga ngo bazagera ku rwego rwo gutumbagira. I say they shall fly. Reka tuve ku birenge hasi dutangire gutumbagira. Take us from walking and bring us to the flying Imbaraga level. z'Imana zitangire kudutumbagiza mu Let birere. the power of God cause us to fly, Isi tuyihindurire kumenya umwami, so that you may change the world to know the Lord, amahanga yose akugarukire. so that the nations will turn to you. Data ndagushimiye kuri imbaraga zacu. Father, thank you for your Data power. ndagushimiye kuko uri ibikomeye. Thank you, Father, because you do Suka mighty izi things. imbaraga mu itorero ry'u Rwanda. Pour that power in the church of Suka Rwanda. izi imbaraga mu itorero riri muri Bugesera. Pour that power in the church of Suka Bugesera. izi imbaraga mu bashumba bari muri Bugesera. Pour that power in the Suka pastors izi in imbaraga mu Bugesera. bizera bose bari muri Bugesera. Pour this power in the Reka believers in zifata Bugesera. abagabo n'abadamu Let this power come upon men and women, babuzwa amahoro no gushaka umwami Yesu, so that may be disturbed to seek the face of batangire God, gushaka imbaraga n'umwuka we, so that may begin to seek the power and the Holy Spirit. itorero ritangire kuba rimwe, The church may become one. itorero ritangire kwibumbira hamwe, Church may become together. imbibe zikurweho, Walls be broken, twese twibumbire hamwe, so that we come together, dutangire gukoreshwa n'Imana so that it ibikomeye. may begin to be used by God to do Igihe ni iki wonders. wari waravuze Father, Yesu, this is the time you had ko promised. ubu byose aribwo bugiye gutegura umugeni wa Kristo. So this is the revival to prepare the bride of Christ. Reka butangire bumanuke butegura umugeni wa Kristo Father, muri let Afurika. it come and begin to prepare the Reka bride of bumanuke Christ in butangire Africa. butegura umugeni muri Europe. Let begin to prepare the bride of Christ Reka bumanuke in Asia, butegure muri Amerika. in America. Ibyo abashumba bananiwe,
Whatever the pastor couldn't do, ububyutse burabishobora. let the revival come and do it. Ibyo abayobozi batashoboye, Whatever the leaders couldn't manage, ububyutse burabishoboye. your revival shall do it. Ibyo amadini atashoboye, Whatever religions couldn't do, Kristo arabishoboye. Christ, you can do it. Nyemerera usuka uwo mwuka, Pour the Holy Spirit utangire gukiza indwara mu and bantu, begin to heal sickness among utangire people, gusenya imisozi yiremye imbere y'abantu, and begin to destroy mountains before your umugurure people, abamugaye, and cause the lame to walk, uhumura abatareba, and cause the blind to see, uhumuriza abababaye, and heal the brokenhearted, urengera abari mu kaga, and usohora abari mu mabohero, release our prisoners, ugirire neza abagushaka bose. and do good to those who seek your face. Sengeye abateranye ku gicaniro uyu munsi, I pray for those on the altar right urutoke now. rw'Uwiteka rubakoreho, May the power of God touch them. ubaremeho igitangaza n'igisubizo cy'uyu munsi. Let miracles and signs today Ubwiza come bw'Imana down, butangire kumuyobora no kumugaragaraho, so that your glory, bimenyekane ko yasenze umugabo w'abagabo. so that they pray that the Imiryango Lord of yacu Lords, yihindure, He change our families, abana babo bakize, save our children, ibyo bakora minisitiri zabo zihindura umuriro. change their ministries into fire, Suka umusemburo muri aba bantu, pour the revival, reka duhinduke umusemburo w'ububyutse, cause us to be the yeast of revival. duhaguruke abandi bakurikire. Let us rise and let us follow. Aba bose bateranye ku gicaniro, All these on the reka altar, bahindurwe umusemburo cause them to be the mu catalyst of itorero revival. rya Kristo, That is the catalyst of revival in the abagiye church of Christ, gukoreshwa ibikomeye. who are going to be used to do great things. Ndagushimiye data kugize icyo dukozeho, Thank you, Father, for what you have done. gushimiye ko utubohoye, Thank you for delivering us. gushimiye ko ukijije, Thank you for saving us. gushimiye ko tugize umusemburo, Thank you, of course, to be revival. tugushimiye ku gicaniro watanze. Thank you, the altar you Reka gave. umuriro ku gicaniro ntukazime, Let the fire on this altar never uhore quench. waka ibihe byose. Continue to burn always. Turabigushimiye Thank you, ku Father. bwa Yesu umwami In wacu. Jesus' name, our Lord. Amen. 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 And Amen. amen.